tuga prying eh yego nchaga ko mwihuta nkababwira gakuru kabisa bene wasu nchaka ko mwihuta nkababwira gakuru actually hano ikigali cyangwa mu Rwanda abantu benshi bakunda kwigira abantu babahatari bakigira abantu bazi ubwenge wakora ikintu umuntu mbere yo gutekereza ko yakora nawe ikindi agashaka gukora exactement nk'icyo ukora agashaka gukora exactement nk'ikintu ukora ariko ndagira ngo mbabwire ko ubu ngubu abantu bajya bigira bahatari buriya hejuru ya set hari gano ubu ewana ntabwo nshaka kwigaragaza nta kintu cyadanje gishaka kuvuga ahubwo ndashamba postingira agafoto mu kanya ubundi mbabwire wagwane sibyo abantu bangaha bo mu Rwanda bakoga bajya bigira bahatari ku mihanda hano muri showbiz bakigira bahatari ngende kwinini meze gutya ndumuziranenge giye bafite ize imbaraga za gutya na gutya na gutya ariko behind the scene aribo bantu babari nk'abafana kuri wowe kuki mutajya muza to us ngo mutubwire muti ngo mutubwire muti turabemera ibintu mukora turabyemera mutugire inama ukuntu tubigenza mwarangiza mukigira abahatari kandi nta kintu muri cyo mana ugasanga umukobwa yigize umukwini ibintu byose yigize umukwini kandi behind the scene aragenda yiruka bubu ayububa ari kurwana no gukora Yes, ngira ngo uramwumva neza cyane Alliah Cool. Ni rimwe mwijwi navuga ngo ryagarutsweho cyane mu itangazamakuru cyane cyane ry'imyidagaduro mu Rwanda. Nubwo iyo video yayishyizeho actually yari live kuri Instagram aranyije afata live recording ayishyira arayipostinga hanyuma ashize akanya arayisiba. Ariko yavugaga ko hari ifoto agiye gupostinga iri buze gusobanura bino bintu ari kuvuga. Ntabwo yayipostinze. So abantu baribaza bati Alliah Cool aravuga ko hari abantu ngo bashaka kumwigana bagashaka gukora nk'ibyo akora ariko barangiza ngo bagashaka kwigira abahatari ati nta nubwo bashobora kwemera yuko ngiye mbarenze ngo baze banyegere bangisha inama ati se ibintu bikorwa gute kugira ngo mabwire ngo bigenda gutya na gutya so wanarije iyo video ya cyangwa se audio Alliah Cool urumva yashaka kugaruka kuki ikiriho ari yakura cyane respect ko bakobwa wenda bari kwinjira mu kibuga nk'icyarimo ariko namubwira ngo natuze kuko ishyamba ni rigari impamvu mbivuze abafite abo yaje ndetse ashobora kuba yaricaje ku gatebe hari abo yaje asanga muri rishya muri kino kibuga muri kino kibuga cya showbiz ntabwo ari yakura ari we wakiremye ariko ashobora kuba we yaraje agaca bugufi akabegera akababaza uko bikorwa icyo avuga kubera icyo abantu badashaka kwemera you respecting bayimuhe bamwegere bamusobanuze ngo ibi warabyacivinze wabyacivinze gute ni gute bigenda ugasanga ahubwo ngo barashaka gushaka kwigira nyine kumuca ruhinga nyuma ariko nanone you respecting nyine ntayihabwa akavuga ati kukimwigira abahatari kandi mutaza ngo munyegere basobanure ukuntu ibintu bikorwa ese ubundi Alliah Cool ni iki yashaka kugaragaza ubundi muri iyi video ushatse usa nkawo wanarijemo kuntu harimo ibintu bibiri cya mbere navuga Alliah Cool kubera ko bintu byo amafaranga yarayabonye mu nzira yaba yarakoresheje zose apfa kuba yarabigezeho garagara umunsi cyakeneye n'icyubahiro ku bakobwa bari hasi abashaka kuzamuka akabazamura kugira mu ruhare ariko bamuhaye respect ikindi ashobora kuba harimo n'ishyari ntango twabigira ashobora kuba ari nk'abana bari
genda bamwinjirira wenda bashaka nko kumuteranya wenda n'umugabo we kuko bazi ko afite amafaranga wenda ari yunzira yatumye abona amafaranga naho bagashaka kwinjira aho ngaho mu byukuri iyo umuntu ashatse kwinjira iwawe atakomanze akashaka kwinjira mu muyandi mayeri wanamukubita ikintu gikomeye rero ndingari cyari yanavuna yakoze hanyuma ubu yurebye ari yakuru abantu benshi bakunda kugaruka kuri ibintu yacivinze bakavuga bati ntabwo twumva ukuntu ari yakuru iterambere rye ryarihuse cyane hanyuma abantu bakavuga bati ntabwo tuzi ikintu ari yakuru wenda akora kiri specific ariko ibyo yabakora byose kizima nuko nta muntu yibye ntawe yakoze mu mufuka amafaranga yarayabonye uko yabonye kose ibyo ni deals iwe yakoresheje niki ari yakuru ashobora kuinspira nko kubana bitwa ko nyine n'ubundi batwika ku mbuga cyangwa se bitwa karaba slay queen nkuko wajya bakunda kubivuga ari yakuru ni igiki cyo kwigisha abandi bana b'abakobwa niba koko ibyo bintu babihoraho zo mbuga bazihoraho bagaragara nyine ko ari abantu ngo barenze ku mbuga icyo bakwiye kwigira kuri ari yakuru ni igiki kigereranije ari yakuru ibyo afite n'urwego agezeho niba yarabigejejweho na filime na sinema kuko ngiye namumenye kubera sinema yego ni nabyo bintu byatumye amenyekana cyane niba koko ari sinema yabimugejejeho is good umwana yamwigiraho akamubaza sinema umuntu asiragoringa gute akagera ku rwego nk'urwo ugezeho nibyo ariko niba byaraciye mu zindi nziraho nta mwana ukwiye kumwigiraho inzira zindi zaba zaraciyemo atajya hanze ngo avuge niba byaraciye mu zindi nzira atavuga nareka abana nabo bakore babishakira mu bundi buryo kuko ubwo cyo giye bwaba ari mu buryo butumvikana gusa nano uyu muntu amaze gutera imbere sindi bushinge agati ku by'abantu bavuga bitewe nuko uyu muntu amaze gutera imbere buri wese avuga byinshi ubukano kanya mu bakire dufite wenda rubangura n'abandi haravuga ngo yagiye kuzimu arabavuga ngo hari umuntu wamugize gutya na gutya ruwabigenje gutya ariko mu byukuri ni uzukuri niwe wastragoriye inzagera kuri ibintu byiza uyu munsi ugera ahantu ati ni kwa rubangura uyu munsi umuntu agaragaza ifoto ngo iyi foto iyi nzu ni yari yakuru ibi ni ibikorwa byari yakuru yari yakuru yateguye amawadi runaka yari yakuru yageze ibi n'ibi bigira impact nziza kuri sosiyete nyarwanda yego yes hanyuma wenda ntago turi buze gutsinda cyane kuri iyi ngingo ari yakuru ni umwe mu bagize itsinda rya Kigali Boss Babes bafite ni na filime bari gutegura ngiza bigaragaza ubuzima bwabo babamo nyine nk'abantu nyine barenze bihaye abakobwa bafite amafaranga nayo ntekereza ko harimo muri filime navuga ngo banateguje ni nacyo cyanatumye bakora igitaramo bakoze ubushize kitwa Black Excellence hari pattern bamvyibuka Kigali Boss Babes ni abakobwa bivuga ko bafite amafaranga menshi kandi ni independent actually harimo n'abakobwa harimo n'abakobwa kuko ari abadafite abagabo harimo abagore yego ariko harimo n'abakiri batoya bakiri abakobwa harimo abatarabyara I'm not sure ko bose babyaye impamvu mbivuze ko baba ari abagore kuko iyo umuntu azabyaye bifata nk'umugore babyihanganire ni imyumvire yanjye nubwo buri muntu wese w'igitsina gore ari umugore iyo tuvuze umunsi w'abagore bose bisangamo ariko nanone mufata nk'umugore nango nyibanye mufata nk'umukobwa no mu gifaransa bamwita fille mère urumva ni mère kuba ari mère n'umubyeyi ari respect akwiye nk'umubyeyi imico yose yabimuranga ariko hari respect umuntu aguye kumuha nk'umubyeyi washyize umuntu ku isi ngira ngo muri press conference nibwo hari umunyamakuru washatse kumubaza ngo iby'abagabo n'ibiki mwe sinzi mugenzi uko yamushubije ariko ari yakuru yaramubwiye ati ubaho umugore hanyuma icyo nashaka kubaza ibikorwa cyane cyane wenda ibikorwa wenda tujye tubibona nk'abazari bajya bakora ibyo bikorwa ugasanga bategura ibitaramo babaye ba star n'abantu bakomeye binjiza amafaranga menshi bitewe n'amazina bakoze biciye nyine no muri izi mbuga nkoranyambaga abantu benshi bakoresha ni igitekerezo cyiza cyane cyane ku bana b'abakobwa wenda n'abagore wenda barimo wenda bafite n'abagabo probably cyangwa babyaye kuba bakoresha iyo platform bafite kugira ngo nyine bagaragaze ubwo buzima buhenze bacamo hari abavuga bati ni mu rwego arizira filime cyangwa se buriya buzima butuma abana b'abakobwa nabo bararuka bakumva barashaka guca mu zindi nzira iz'ubusamo iz'ikibura ngo babashe kugira iriya standard y'ubuzima niba umuntu agenda muri uruha icyo nabivugaho cy'ingenzi nibareke kwereka abana b'urubyiruko ko babaho mu buzima bwiza bukenze gusa nibabereke ko babaho mu buzima buhenze bagaragaze nuko babuko uburyo biyushya kuya kugira ngo bagere mu rugo buzima yego yes icyo nicyo gikenewe iryo somo
niryo rikenewe nibwo uyu munsi tubona wenda umuyobozi runaka tukumva ngo kanaka urugero reka mfatire urugero kuri wahoze ari umuyobozi wa RDB Claire Kamanzi Dr. Claire Kamanzi niba ujya muri CV ukabona amashuri yize ukabona yize Harvard ukabona yize mu bigo sinzi niba yarize Harvard ariko ndakeka yarayize yego niho yize yego yize muri Harvard ukabona afite CV yarize arangiza secondaire arangiza nuza kaminuza abona bachelor's degree abona degree yanuza ya maîtrise ariyo nuza abona masters yes araza umukabona abona doctora PhD ubwo surambira ibyo bintu ni ibintu byo kuratira buri mwana ukamubwira uti jya ku ishuri uzabe nka Claire Kamanzi jya ku ishuri uzabe nka Stephanie Nyombayire jya ku ishuri uzabe nka kanaka umwe mu bagore abantu babagore bamushiki wabo nabandi mushiki wabo ariko se wakano kanya wabwira umwana w'umukobwa ngo genza gute uzabe nka Alliah Cool nyine icyo nicyo tutamenya ni nacyo abantu benshi bibaza bakavuga ati nigeze kubona umunsi umwe Alliah Cool yagiye kuvuga kuri imwe muri kaminuza zari ziri ku graduatingira abana abantu bakavuga bati Alliah Cool ku byiterambere amaze kugeraho niba koko ibintu yakoze biri lego byemewe n'amategeko hakaba hari ubucuruzi akora akaba yarakinye filime yo akakora deal dasanzwe akabona amafaranga azajya sharinga ku rubyiruko kuko ajya atwara n'ama award ngo ya influencer mu gihugu abwira abantu ngo naciye muri ibi n'ibi mbasha kwaca ibi n'ibi ntekereza ko wenda ari cyo washaka kuvuga uyu munsi umucuruzi umubwiye arabwiye ati ngiye nacuruje boutique y'ibihumbi 10 ndagenda ngo nakomeza ngera aho njya kurangura Kigali wenda ncururiza umusanzu urugero mva kurangura Kigali nanyeza gucururiza Kigali njya kurangura wenda Nairobi cyangwa Kampala mva kuri urwo rwego njya mu Bushinwa uyu munsi njya mu Bushinwa n'ahandi no mu Buyapani n'ahandi ibintu byumvikana rero dukeneye isebe nk'izo kugira ngo abo bastari bacu bazihe aba urubyiruko abantu b'influence abantu babakurikira uyu munsi arakubwira ati nge ngiye nigaga nakoraga ibi nibi narabyinaga na mu ma spectacle nakoraga ibi nibi naririmbye muri korali nagiye mu ishuri ry'umuziki ukabona afite ibintu bifatika bishobora gutuma umwana ukunda umuhanzi abyazamwespira ariko ari akuru ntaguciye mu ijambo yavuze yuko nawe yacuruje yakoze ibintu byinshi ngo yakoze ubuntu bw'ubucuruzi bwa hato na hato ariko tukibaza ngo bwavuye mu gitabo rera vuze ubundi umuntu agiye umwana wanje nakura akunda Alliah Cool azavuga ati foto mubwire muhereze document mubwire ngo iyi nuza Alliah Cool iyi CV Alliah Cool nawe haranira kuzagera kuri ibyo kurusha uko yatangira gushwana nawe bakobwa ngo bamugereho ibyo bintu byibanga bashaka we avuga ko abantu bashaka ngo barigana ngabanyarwanda ngo turigana ukwera iki usanga umuntu buri gihe umuntu ashaka gukora ibintu wakoze ngashaka guca mu nzira yawe kandi ugasanga yewe nasubiriza ababwira ko kwigara ukwigana kuko nawe afite abo yiganye nawe afite abo yiganye ntabwo birari ibintu yaremye yariganye ntabwo urugero rwa hafi amasomo wigiyemo ni igitabo kimwe kitabo cyo wenda cyo muri mu wa gatatu primaire bose proposition zose zirikigiramo rero n'ukwigana yego nibi byo bintu kereka niba babajwe nuko wenda ari kuregreta ko hari nzira mbi yaba yaranyuzemo abandi bana akaba ari kuzinyuramo wenda bikaba bimubabaje ariko niba ari inzira nziza nareke bazicemo nibahura na complication bazaza bamupfukamire cyangwa bamubwire bati wakabyara ahantu ko we wahanyuze byagenze gute twebwe twihanganira iki tubigenze gute yego nuko nicyo kintu navuga rwose mushakamba turagushimiye urakoze cyane dukomeza gushimira kandi bakunzi ba Kigali Hot News akoze cyane.